kumi kugira ngo dufate ukuboko k'Umwami Yesu tugendane nawe icyo gihe tuzabasha kubintungana ntabwo Umwami Yesu azaza ngo twacumuye ngo twakoze ikintu iki mu mwaka washize cyangwa niba twiyemeje tugasaba Imana imbabazi tukagendana nawe nitugwa tuzaguka tuzakomeza urugendo kandi tuzagera ku iherezo igihe azaza azadufata atujyane mu bintu turabere La hanze regine soffrante, e se mutanga in grande natura, notre comportement orizzontale e verticale. Comportement orizzontale e comportement verticale. Comportement orizzontale di entre nous e le zone. Dieu n'a un banana, un diangua, Dieu n'a un toa, il mesite. Comportement verticale, ni Dieu ni ma. E se Dieu est la seule imana, il mesite. Harabantu bafite relation imwe ugasanga abantu n'abantu ariko ugasanga bafite ikibazo n'Imana ariko hari n'abantu bafata bibiliya bakajya gusenga ariko ugasanga bafite ikibazo cyo kubana n'abantu ibyo byombi bigomba kugendana quatre dimensions de la vie chrétienne maintenant la gestion de la vie chrétienne englobe toutes les facettes de la vie comme la bonne gestion du temps des talents du temps du trésor igihe cyacu ibyo dukora amatara yacu cyangwa se impano zacu imibiri yacu uko tuyikoresha ndetse n'amafaranga imana iyo mbese umaze kubwiriza iyo umaze gukora iyo umaze kwigisha iyo umaze kugira ese wicara n'umuryango wawe ukaba uzi mbese bimeze gute tugomba kubikora njye sindatangira kubikora ariko ndifuza kuzakujya mbikora ubundi nanza kubwiriza ndagerageza kubaza madamu ndi mbese byari bimeze gute ndagerageza kugira ngo avugate ugomba kwamerera kana ugomba gukora gutya ukabaza abana kuba site n'est pas Nous
sogera gushavura uko muri Yesu tubonera mama horo ashimwa twitangiye yarakoze yambatuye mubyaha anyizuru kubiteka ubwo yamfiraga niwe muganga wanjye niwe mwami w'abami niwe mukiza wa bose yumizera niwe muganga wanjye niwe mwami w'abami niwe mukiza wa bose yumizera. Muganga niwe mwami niwe mwami niwe mukiza niwe mukiza arutabose arutabose tumizera niwe muganga niwe muganga niwe mwami niwe mwami niwe mukiza niwe mukiza arutabose arutabose tumizera.